Kirenga mwana wanjye, ko ndeba umutima wawe uri kure, uratekereza iki? Meze neza, nta kibazo. None se ko wicaye wenyine wigunze? Nta kibazo mfite. Urumva umeze neza? Nta kibazo, reka ibintu nabivugiye ntabwo wumva. Mwana wanjye, nicara nguhe inama, urasumva cyangwa ni ukugosorera mu rucaca? Gute se? Nicara nguhe inama ngo ugende neza, utungane, utungane nk'uko abana b'Imana bagenda. Mwana wanjye, wahindutse. Mpinduka ariko ndi ikirere, mpinduka ndi amavuta y'amamesa bacamukije, ndi iki? Mwana wanjye, hinduka, uhindure ubwenge, ushyire ubwenge ku gihe. Ariko n'ubundi naringiye, ubu nagusigaho nkigendera. Mwana wanjye se, ugiye hehe? Ngiye kureba abajama banjye rega hariya hirya. Abajama se ni ibiki? Ah, nutabizi nzabimenya. Mwana wanjye, va ibuzimu ujya ibuntu, uba umwana muzima. Ndi umuzimu? Va ibuzimu. Ibuzimu ujya ni he? ibuntu. Ubwo se wageze ikuzimu ukongera ukagaruka? Hinduka umuntu muzima. Ah, ntabwo ibyo umbwira mbyumva, ahubwo reka nigendere mbigusiga. Mwana wanjye, wigira ahantu ujya, umva nkubwire. Kubera iki? Tuzi, umenye ubwenge, ushyire ubwenge ku gihe, uba umwana muzima. Njyewe ndagiye. Oya, jya wumvira ababyeyi, mwana wanjye. Ah, ibyo ntabwo mbyumva, ibintu urimo kumbwira njyewe nta nubwo ndi kubisobanukirwa. Mwana wanjye, hinduka. Ntabwo ndi kumva ibintu umbwira. Guhinduka, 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 every day, every munsi guhinduka. Hinduka, umutima wawe uhindukire ube muzima. Nkwihorera. Ah, babyibagiwe. Mama Sando, Sawa. bimeze bite? Sa ni fresh. Ndakubona. Nanjye ndakubona. Ariko reka nkubaze. Mbaza n'ubu. Uriya muhungu ko ahora yibyimbije, bimeze bite? Urabona atamaze kubyimba se? Amaze Bimeze kubyimba. bite se? Sawa sawa. Bimeze bite? Komera cyane. Bimeze mute se mwana? Yeah, ni fresh. Ubundi yari sawa. Mbona uje wuhanya nk'umuntu usize akoze ibyaha. Ntubizi se ko nta kintu ngenda nkora mu rugo? Arabizi ko nta kintu nabafasha. Ibaze nuko. N'ubu ngubu mba nsize umubyeyi ambwira ati gira kora ibi ngibi, kora biriya, ariko nta kintu nakora. None se ubwo kuki umusura? Erega njyewe ndi G, ntabwo mubizi? Ndanarenze njyewe. Amajise yanga gukora Nese ubwo ibyo bizajya ababyeyi bikora nde? Mushiki wanjye arahari, urumva? Nubwo yashatse, namubwiye ati ni buri nimugoroba ujye uza unsasire unamesere. Buri nimugoroba araza, asize umugabo we mu rugo, akaza akamesera, urumva? Reka ngenda narakize. Buriya reka nkubwire. Njyewe ari njyewe. Najya mbikora, mama akamesera, akansasira, akanangaburira. Ntabwo se wumva? Ase wowe uko ubyumva? Erega buriya reka mbabwira, abana bose mu rugo baba bangana, mu muryango. Ako bangana baba gute? bangana. Ah, kareka, ntabwo bangana. Mushiki wanjye agomba gukora imirimo yose kuko niwe ubishoboye. Oya, baba Ubwo se ubaye uri bangana. nk'uhembwa wahemberwa iki? Ah, njyewe se, kurya no kuba barambyaye. Sibyo? Hari akantu gato katapimishwa na santimetero mbura kugira ngo mbe nka Rujugiro wa mukire mwumva. Kuriya ndabura umutungo n'amafaranga kugira ngo mbe umukire. Ako niko bita gato. Cyane. Ya. Ubwo warinda upfa utari wanakagera. Yamaye, ntabwo mureye. Ndabura akantu gato cyane. Mu maso atari gato. Aya ntabwo ari gato. Ni isi Ako ngako yose, uzi ngo ko ni gato. warinda upfa utaranakageraho. Ariko Faje, ariko nkubaze. Ngambwira. Nta mugore urabona utereta? Koko njyewe uko undeba, niyo wankatira igifungo cy'amezi 2 cyangwa ukanda, narinda mpfa rwose nta mugore nzana. Njyewe nagashaka kaza kirwa gatuneko. Uransekeje. Abakobwa bose basigaye baramenye ubwenge, uwo Reka. yahita yigendera. Ah, kagenda. Gusa karamutse gatashye sinakwirwa njya kugakira, kuko namenye kugeraho ugasanga ibisaza byayo icyaka cyabyishe bigaguca amabuni y'inzoga. Amabuni y'inzoga arata. Njyewe rero nakareka kakaguma iwabo, urumva? Nkahita nisubira kuba insongera gato. Njyewe se ndakira. Ewa, niyo mpamvu nanjye rero ubu namaze gufata icyemezo. Niyo mpamvu nzajya mbarira ku gishibu, nubwo rimwe na rimwe mu itumba geto zacu ziba zanyagiwe. Sibyo? Sibyo?